Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Ariko Mana we, Mana yanjye we! Urafura, ntabwo ufura. Nakubwiye ngo genda uzijugunye. Eh? Genda uzijugunye. Jesus! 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 Nakubwiye fura irobo zawe, kandi si urogeye gusubiraho. Ligi inaanza kushenyenta. Fura zino boxer zawe. Sijui kwenye 18 sitaki. Slogan ni kushenyenta. Tayari. Naona sasa faida ya ubishi. Fura neza kandi uzi. Haya, ngoja tuone, ngoja. Refa sio kwenye box, refa. Se kuri kuzifura uzikiza? Fura neza uzivugute. Kuri kudeba gutyo, kuri kudeba gutyo. Kuza gufurira boxer ku meza abantu bariraho ateguye. Gira vuba, nicyo kintu cy'ingenzi wagombaga kubanza gukora muri iki gitondo. Ugomba kuzinduka ngo ufata ngo breakfast, ngo ugenda buri munsi, ku buryo gufura boxer wambara bikunaniye, eh? Nizere ko kamera nayishinze neza. Mumeze bite se, nshuti yanjye? Niba ari ubwa mbere ngeze kuri iyi channel, ibuka ukore subscribe kugira ngo ujye ubona prank zigenda zica. Iyi channel yacu icaho prank mojerabi, nta kindi kintu kicaho, ni prank gusa. Icyo nzi neza, umuntu ukurikirana prank zacu ntajya abura ibyishimo, kuko akuramo n'ibintu byinshi. Gusa ikintu nakwibwira uyu munsi noneho, ndateguye prank y'umuriro, ariko icyo nakwibutsa, maze gukorera breakfast umugabo wanjye. Mwabibonye, namuteguriye amandazi. Umugabo wanjye ntakunda amandazi, rero kuyategura ni sakirire. Noneho uramumva n'icyayi ngiki, dore n'isukari. Ubu rero ngiye gutegereza umugabo wanjye, ariko mbere y'uko mutegereza, reka mbanze mwereke ibintu nateguye ndi bukoreshemo prank nyikorera umugabo wanjye. Guys, do iyi ni omo ndi bukoreshe. Noneho nishakiye boxer, ntabwo azizi muri boxer tunze. Iyi ni iya mbere, iyi ni iya kabiri, iyi ni ibase turi bukoreremo. Ariko mwebwe gusa ikintu ndi bukwibwire ni uko wakurikirana akantu ku kandi, ukareba noneho ya base, ya boxer zawo muri kubona hano zigiye gukora iyihe bara muri uru rugo. Gusa njye buri munsi bahora babwira ati mujye musabira imbabazi umugabo wanjye, ajye areka kurakara, biba ari prank, kuko hari igihe arakara umunsi wose na nyuma ya prank, sibyo? Guys, mwebwe mubare nanjye. Mama bateguye amandazi. Amandazi muri uru rugo ni amandazi. Amazi icyayi gisa nk'amazi, ubundi uri umuntu ukwereye. I swear. Amandazi, Mana yanjye. Karya kano gatoya n'ubundi babyirire nako. Iyo umuntu akubangamira. Mpagaze imbere se n'ibi bibase mboze n'ibase n'ibiki? Ntabwo yewe ndi kubaza ko mpagaze imbere n'amabase. Ntabwo be kuko wakigira umunebwe, wakigira ute? Uri umuntu wo kuzaza muri nkufurira boxer zawe, ukambara utereka hariya, ukambara utereka hariya, ngo ugiye gufurira boxer zawe. Kabiri kangahe se nyine mfurira boxer? Ahubwo nta soni unagira, ngiye ngo nsigire amaboxer yawe ngo nyagufurire? Koko uri kwifurira boxer wambara birakunanira. Boxer nambara? Boxer yanjye si idafuze, ahubwo ni wowe wari umunsi n'umwe mu mateka wigeze umfurira boxer wowe? Umva, genda, ibi bintu maze kubirambirwa, ibi bintu maze kubirambirwa. Dore ngiyi nawo. Ariko uri muzima kuko wazaba uri muzima. Uri kubona se ubwenge yarabutaye? Urava hano izi boxer uzifuze. Reka nkubwire, uranshye wowe wigeze umfurira boxer mu mateka yawe? Uzi umfurira boxer wowe? Ahubwo nkufurira boxer gute? Buri munsi Nyine si usigira ubundi. Boxer zawe ngo nzigufurire? Njye nigeze gusigira amakariso yanjye ngo uyafure? Karabaye, izi boxer se wazikuyeho ubundi? Izo boxer se ninde wundi mugabo uba muri uru rugo? Ntabwo ari umugabo wo hano? Izo boxer se ni izande? Kabiri kangahe ubonye nambara izi boxer zindi nshyize imbere se? Ahubwo kabiri kangahe usigira boxer zawe ngo nzifure? Ibyo kubwira ngo kabiri kangahe, ngo iki kabiri? Izi boxer ni izande nyine izi? Nk'izawe. Hari undi mugabo tubana muri uru rugo se si wowe? Izi boxer, are you sure ko ari izanjye? Ariko ubundi mu mutwe hawe uhatekereza neza? Boxer imeze gutya, ishaje imeze gutya, izi boxer zimeze uku. Izi boxer ni izanjye? None hari undi mugabo uba hano zizanye se, cyangwa zavuye mu ijoro zaza zikubita hano? Akureka ngo nta na rimwe ushobora nibura kumara n'iminsi 2 umpaye agahenge kwe. Ariko ubundi ku gahenge uba uvuga ni akahe? Ugize gutya uteguye amandazi, wari wabona ndya amandazi kwe? Kabiri kangahe ubonye ndya amandazi? Ikibazo n'amandazi, ikibazo ni boxer turiho. Nyine ubundi uhabyutse mu gitondo ufite plan yo kujya mu nsazi, uteguye amandazi, uzanye ibi biboga. Ibaze umuntu utagira n'isoni nkawe, ameza umuntu arira hariho ibyo kurya, uteretseho ibase imeze. Ukajya ngo mbikuzanire hehe? Kuko iyo mbitereka handi ntabwo wari kubikora. Urava hano ufuze boxer zawe kandi tubyumve. Bwa rimwe wajya wihangana ukagira n'icyubahiro, nibura ukareka kwereka umuntu ko umusuzugura kwe. Ese reka mama mvuge ko izo boxer ari izanjye, nubwo uzinshinja ntazi naho zaturutse. Ubundi boxer zanjye, hari umunsi wigeze wumva nkubwira ngo mfurira boxer? Ahubwo se nyine gute usigira boxer zawe? Nazigusigiye Njyewe hehe? Nazigusigiye? Iyo wasize imyenda mu hariya mu bintu bidafuze, ukabisiga hariya, biba bivuze iki? None se Ntabwo uba uvuga ngo nzifure? Ndakubaza, izi boxer wigeze ubona nambara boxer imeze gutya muri izi ebyiri ubona? Iyi ngiyi ni wigeze ubona mu mateka yanjye nambara boxer zimeze gutya? Waretse kunshyushya mu buzima. Ase reka ngubaze ikintu kimwe: iyo ubwira ngo ntigeze mbona izi boxer uzambara, hari undi mugabo wo muri uru rugo ngo mvuge ati yenda zayobeye mu Reka zawe? tubyoroshye, reka kunsaza pe. Ndashaka kwigira mu kazi. Wizifura, genda uzijugunye kugira ngo nkwemeze ko atari Njyewe njugunye boxer wambaye? Iyi, genda uzijugunye. Nawe uzijugunyira. Icyo mvuze ni uko uzifura, nawe ibyo kujugunya ubu ubwo ni ubunebwe bwo kwifurira boxer wambara. Amahoro ahinde, amahoro ahinde. Ndavuze ngo urava hano ufuze zino boxer. Ibyo bintu turabigenderamo neza cyangwa ntabwo uri kunyuma? Nakubwiye ngo niba koko wumva ko ari izanjye, urabizi neza n'umutima wawe urabikubwira neza ko izi boxer ntazo ntunze hano. Aho kugira unshyushye mu mutwe, tega amatwi wumve, aho kugira unshyushye mu mutwe, niba wumva ko izi boxer utazifura koko, kandi si nta na rimwe ngenda naguha boxer yanjye ngo uyifure, niba koko rero wumva ko izi boxer ari izanjye, zihorere, ndazijugunya cyangwa ugende uzijugunye, hanyuma amahoro ahinde. Ngaho nkuri ino basi imbere. Ntazo mvanye imbere, ahubwo reka nze guhere kugira ngo noneho ubone yuko ibintu biri sérieux. Ariko waramutse kuko mana yanjye, saa 1 za mu gitondo n'igice kwe unjye mbyuka, iyi si iri kure. Kagenda ugiye gufurira boxer, dore. Mana yanjye. Furagira vuba, urava hano izi boxer wazifuze. Kumva, dore ngizo. Kandi gira vawe, ntumvugisha amagambo menshi. Ubundi kubona ameze neza niturije bikubabaza he? Ninde ukubujije amahoro yawe? Wowe, yewe usijya boxer ngo uzifure. Nayakubujije gute se? Izi boxer zo ngutumye, izi boxer ni nkuba ngo uzifure, izi boxer wigeze ubona nzambara? Ndi kukubuza amahoro gute ahubwo ko uri kuyambuza? Ariko hari abandi bagore bajya bafura boxer abagabo babo. Mana yanjye we! Ku buryo ugiye umufurira boxer. Ko Mana yanjye we! Ubu koko ibi bintu, ubu buzima nzabubamo kugeza imyaka ingahe koko? Wambabara ukareba constitution. Ubuhe ukangura buzima ibintu. uvuga? Ni ubuhe buzima uvuga ko ngubwira ngo furi boxer zawe wambara? Ikosa nkoze ni irihe? Ko ufura n'umwenda wambara? Ubu ntabwo uri umuteramwaka? Saa 1:30 za mu gitondo niwo ubyutse unsakuriza we. Ngo geduma, ngo gedumuke. Muteramwaka. Eh? Ligi inaanza kushenyenta, huwezi kushenyenta, tupiche ufundi. Mana yanjye we! Mva, mbabarira, winesha umutwe, winesha n'igihe. Gira vuba ufure zino boxer. Si wowe uri kuvuga ngo ntabwo ushaka ibintu ku meza? Gira vuba uzifure mwone ibyo bintu ku meza, cyangwa nawe ubihakure, nawe ufite amaboko. Kandi sinongeye gusubiramo. Neza, iki cyayi urongera kunywa icyayi ari uko wafuze ibiro byera. Gira vuba. Uri kundeba si ibiki? Gira vuba. Urafura, nagufura. Urafura, ntagufura. Nakubwiye ngo genda zijugunye. Eh? Genda zijugunye. Nakubwiye fura ino boxer zawe, kandi sinongeye gusubiramo. Fura zino boxer zawe. Cyakoze urushako rubi ruravuna. Ariko urushako rubi wirirwa uririmba ni uru urushako rukubwira ngo fura boxer zawe. Iyo nkubwira yenda ngo fura amakariso yanjye, niwe bari kuvuga ngo ni urushako rubi. None no kukubwira ngo fura boxer zawe wambara birakunaniye. Ubu se ni igiki kigoranye mawe, uretse Ngaho kugorana? ceceka nzifure. Gira vuba. Fura neza kandi uzivugute. Se kuri kuzifura uzikiza? Fura neza uzivugute. Kuri kundeba gutyo, kuri kundeba gutyo. Kuza gufurira boxer ku meza abantu bariraho ateguye. Gira vuba, nicyo kintu cy'ingenzi wagombaga kubanza gukora muri iki gitondo. Ugomba kuzinduka ngo ufata ngo breakfast, ngo ugenda buri munsi, ku buryo gufura boxer wambara bikunaniye, eh? Mwese amazi yo kunyuguza ari hehe? Njyewe se ndakuzanira amazi yo kunyuguza? Wowe wayizanira, amaboko ufite. Kubonerara ukuntu uba wibyimbije ngo ntabwo ufura ngo boxer zawe. Kuva wabagayo uba wumva ko ugomba kwambara, ntunafure ibintu wambara. Yesu wanjye we! Andi mazi ari he? Amazi. Ndi kureba. Bebe, bambwira. Reka nyine njye Bayire. kuzana amazi. Nyine tuza gato yawubwira. Ihangane. Tuza gato. Ihangane. Tuza. Nanjye ubwanjye mba nagerageje kwihangana, sibyo? Ibintu nkorera, uraza kubona igisubizo Tuza cyawe. gatoya, chéri. Tuza, umva nyine, umva. Reka njye Wubwire. kuzana amazi. Ariko nyine jya umva wubwire basi. Basi nta nubwo ushobora kuntega n'amatwi n'isegonda. Reka mbifure mbirangize nawe wishimye. Izi boxer, are you sure ko ari izanjye? Dore ari izajya. Izi boxer uri sure ko ari izanjye? Ibintu ndi bugukorere, Imana, uzabyicuza. Umva nyine ubwire. Reka Umva nyine nyine nzifure. Nyine umva Reka ubwire. nzifure, kuko ubwo nabaye inganzwa muri uru rugo nyine, mba ngomba gutwarwa uko nshatse. Si ku Mana yanjye. Izi boxer wakongera ukabisoramo ko ari izanjye, nkomeze nzifure? Nyine umva ubwire. Umbwira iki? Mbwira, ndakumva. Tuza Kumbwira ni gato, tuza ukumfata. gato nkubwire, chéri. Urambwira iki? Igihe kintu ushaka kukubwira nyine, mbabarira, ari prank. Sigiriya se kabira? Ni prank? Eh. Icyayi nari ndi kunywa ukimennyeho. Reba ibintu ugafasha ugategura hano kumwe. Ibaze nk'aka gasuzuguro ka prank. Nyine. Ndetse ubundi nk'iyi prank iba iri kwigisha iki? Uba uri gutuma abantu bazajya babona ibintu nabo bagafata abagabo babo cyangwa inshuti zabo bagategura ibintu nk'ibi ku meza. Barabaje kubibabwira, ariko ko ari prank. Ntabwo ni prank ndi kubakorera. Izi boxer izo nishakiye, ntabwo ari izawe. Ni prank, sawa. Izina ry'Imana yo mu ijuru, ibintu ndi bugukorere. Wakuze. Kuraho biriya bikamera byawe. Wakuze ko ari prank. Nyine kuraho biriya bikamera byawe. Ndabikata, nareba ikora icyo ushaka. Kuraho kamera zawe. Nayikuyeho. Ushobora gukuraho kamera yawe? Nayikuyeho. Wigeze nabwo ukora prank n'iyi nimwe, ugakora prank imeze nk'ibi bintu? Nyine noze prank agiye gukora prank ara. Icyubahiro ni ikihe muri ibi bintu uba ngomba? Ntuzo ugiye gukora prank mu bintu nyine usanzwe nkora, cyangwa nkora ibishyashya. Gusa waza zo ikakurakara. Iyo umuntu akubwiye ko ari prank, hari ibindi biba byihishe inyuma. Ni prank nyine, kandi prank umuntu akora ikintu utari umwitezeho. Ahubwo se ko mbona wawe warakaye, kamera nayikuyeho, ubwo nakubwiye uzi urara ntayikuyeho. Wari kuma none arayica uno mugabo. Mana yanjye, ikintu upfa nawe rero ni amahane agira. Wazaza ugabanya amahane, ubu ngubu nyuma ya kamera rero arayica. Uri kumva ngira amahane? Uri kumva ngira amahane? Reba ukuntu ngeze, reba ukuntu imyenda yanjye wogeze. Nyine nakubwiye ni prank. Rero hari umutima bubu birimo. Iyo myenda si igiye uyifura kuva kwa kangahe se? Nakubwira ngo fura ama boxer ko kuva muri douche n'ubundi ukabyikorera, genda inde kugira. Ntabwo ibintu birangirira. Kuki utabitekereje ngo wumve Ntabwo ngo birangirira. Ahubwo ntukagire y'ibyo bintu byo Uretse kumva. nkwereke noneho, tureke prank yabiriye. Ninde avuye gutegura amandazi? Nyine nabyo biri muri prank. Nyine nagira ngo ugire urakare, natangiriye ku mandazi kugira ngo umujinya ugende wiyongera, ubundi unkorere prank nyine nashakaga, kandi wanayikoze nyine, wakoze kurakara. Prank. Breakfast nanayirangije, iri hariya, ariko ayo mandazi nayashyize hariya kugira ngo ugire ngo ntungu bite. Ngaho jya ukuraho kamera zawe. Okay, nayikuyeho. Kuraho kamera yawe. Nayikuyeho. Sinurongera ngo mbigeze gute? Ndayikuraho inshuro zingahe? Kuraho kamera yawe. Nayikuyeho, mana. Hano mpano ushaka kundakaza, iriya kamera yawe ntiyimena. Kuraho Yes. kamera yawe. Ako be, ubwo wazabwira oncle ngo iki? Yeah. Kamera yanyoherere. Kuraho kamera yawe basi. Nyine nayikuyeho. Kandi njya kuyikuraho ndayimena. Nose no kuba riteye hariya nayizimije? Genda urebe ko nayizimije. Uyiza. Ese ko mbona warakaye, uramenera kamera, ndakubwira. Reka nyikure. Yewe, wimenera kamera, wimena aho ubundi uzibona haguze amafaranga iriya kamera igura. Ngewe turabonana, kandi ngewe ibintu byo kuzana ibyo kumbwira ngo kamera nayikuyeho, kuba igishinze hariya ntarayizinga, nayo nje kugutega amatwi ngo wumve, ariko waza reka kurakara ukagabanya ubwo burakari bwawe. Ngiye guhindura imyenda, ningaruka nsanga bayikuyeho. None se kuki ugira kuki usigaye ugira uburakari ubu nyuma ya pura kuraje noneho Njya ku unyigaragariza? kazi nambaye gutya, ibi bintu mennye amazi. Babanza ujye koga amazi se nani? Ndekura, ndekura. Ako se wambabariye ve basi guys, murabibona yarakaye, kandi nuko ameze ubu ngubu nyuma ya prank. Reka nkureho kamera.